Ese iyo ugiye guhitamo umugore cyangwa se weho umugore ugiye guhitamo umugabo muzabana, ni ibiki ushobora kuba ugenderaho? Ni inzobe, ni igikara cyangwa se arirabura, ni mugufi cyangwa se ni muremure? Rero umuhanzi Special wo mu gihugu cya Uganda, umuhanzi ukunzwe cyane n'abatari bake, uwo bita Special Diane, bari gushyiraho igitutu kuba atarashaka umugabo. Abafana be bamubaza ibibazo bigiye bitandukanye, bamubaza ati: "Ese uzashaka ryari?" Niwe tugiye kuba twagarukaho. Umuhanzikazi wo muri Uganda witwa Special Diane yatangaje ko kuri we kuba yaba umugore w'undi mugabo ufite undi mugore ntacyo byamutwara, icy'ingenzi ari uko bakundana cyangwa se bakabana, umwe akunda undi akamukunda, n'ibyo yifuza bakabana akaramata. Yavuze ko kandi ko kuri we adashobora kugendera ku bintu abantu benshi bavuga cyangwa se ku bijyanye n'amadini, ngo uko uri umusilamu, uri umukatolike, n'idini ryose ushobora kuba uturukamo, uramutse ari umugabo yishimira cyangwa se uri umugabo akunda, ko atakwita ko aho ukomoka cyangwa se aho uturuka ko mushobora kuba mwabana. Aho avuga ko rero niyo yaba umukirisitu cyangwa se uri umusilamu cyangwa se usengera ahandi hose, icy'ingenzi ni uko ushobora kuba wemerera Imana, ashobora kuba yagukurikira mukabasha kuba mwabana, apfa kuba mwabana mu buryo bwemeranyijwe n'amategeko. Uyu muhanzi rero yakomeje avuga ko kuri we ibyo agenderaho areba umugabo bikunda harimo kuba ari muremure cyangwa se kuba ari igikara cyangwa se kuba ari inzobe, akarusho ngo yaba afite amafaranga bashobora kuba babana cyane cyangwa se byaba byiza kuba kurushaho. Rero uyu muhanzi uturuka mu gihugu cya Uganda yagize byinshi atangariza abanyamakuru bagiye bamubazaho ibibazo bitandukanye. Abafana be rero, bitewe n'igihe amaze n'igihe n'uko angana, imyaka itangiye kugenda imujyana, abafana bagenda bamushyiraho igitutu hirya no hino, bamubaza ati: "Ese uzashaka ryari? Utegereje iki? Ko ufite amafaranga, ukaba ufite ubutunzi, ni ikihe kintu uri kubura kugira ngo ushake umugabo?" Rero akavuga ati we igihe, agasubiza abafana amagambo make ati: "Igihe nikigera nzashaka, kandi umugabo nzashaka nzamubereka. Gushaka ni amahitamo yanjye, ariko icy'ingenzi ni uko njyewe nzashaka." Rero ni ayo amagambo uyu muhanzikazi wo bita Special Diane ukomoka mu gihugu cya Uganda, ko abafana bagenda bamushyiraho igitutu ngo nashake bitewe n'imyaka umuntu amaze cyangwa se umuntu agezemo. Nkamwe nababaza: ese wumva ari iyihe myaka ingana iki, cyangwa se n'iyihe myaka wumva wowe ushobora kuba washaka umugabo cyangwa se washaka umugore? Ese wowe wumva washaka umugabo umeze ute, cyangwa se uhuje nawe ibyifuzo byawe? Tubwire hasi muri comment, utubwire nuko ushobora kuba wabona wagira inama uyu muhanzikazi cyangwa se uyu muririmbyi, nuko abafana bari kumushyiraho igitutu. Rero wakanda subscribe, ufungure inzogera kugira hatazagira video n'imwe igucika iturutse hano kuri UD Empire. So turabakunda cyane, reka duhure mu zindi video zigiye zitandukanye. Hano tubafitiye ibintu byinshi, amakuru aba ari update. Ukande ku kazoga rero, ako kantu gafungure. Niba byiza iyi video uyilikinge, niba byiza unayisharinge. So ndabakunda cyane, reka duhure mu zindi video zitandukanye. Bye bye.